Mu karere ka Kayonza inzego z'umutekano zataye muri yombi abantu babiri barimo umugabo wasanzwe mu rugo rw'undi mugabo ari gusambana n'ihabara rye. Yatawe muri yombi kuwa 21 Mutarama 2024 mu mudugudu wa Gahushi mu kagari ka Mbarara mu murenge wa Rwinkwavu. Uyu mugabo wafatiwe mu cyuho ari gusambana afite imyaka 32, mu gihe umugore we afite imyaka 25. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rwinkwavu Bagirigomwa Jafari yatangaje ko kugira ngo uyu mugabo afatirwe mu cyuho byagizwemo uruhare n'umugabo wo muri urwo rugo yararimo, ngo niwe wageze iwe asanga bari muri icyo gikorwa, ubundi ajya gutabaza inzego z'umutekano. Ati ni kwa kundi umugabo aba adahari, umugore rero yatumyeho umugabo wari ihabara rye aza kumureba iwe mu rugo. Wa mugabo rero yaje gutaha nijoro asanga bari kwiha akabyizi mu buriri bwe. Yahise asubira inyuma aragenda atabaza abanyerondo, baraza bashyiraho akagufuri kugira ngo badasohoka bigateza ibibazo. Bagumyemo kugeza inzego z'umutekano zihageze, tubajyana kuri RIB. Uyu muyobozi yavuze ko gucana inyuma ari icyaha gihanwa n'amategeko, ariko ko ari n'igisebo ku muryango, ku buryo buri wese akwiriye kwitwararika akanyurwa n'uwo bahanye isezerano imbere y'amategeko. Leta y'u Rwanda ivuga ko ibi ngibi ari na bimwe mu bitera impfu za hato na hato zigenda zigaragara mu bashakanye, aho nk'umugabo cyangwa se umugore iyo aje agasanga ari gucibwa inyuma, ashobora kurengwa n'umujinya n'uburakari bwinshi akaba yakivugana uwo bashakanye. Kuko kuri ubu urwego rwa RIB cyangwa se mu manza nyinshi guverinoma y'u Rwanda ifite, harimo n'iz'abagabo n'abagore bagenda bivugana abo bashakanye. Nk'aho mu karere ka Gisagara hari umugabo witwa Siborurema Jean de Dieu w'imyaka 35 wo mu karere ka Gisagara, ukekwaho kwica umugore we witwa Uwingeneye François w'imyaka 24 agahita atoroka. Ibi byabaye mu gicuku cyo kuwa 21 mu ijoro ryaho rishyira kuwa 22 Mutarama 2024 ku isaha y'isaa 7 z'ijoro. Byari byamaze n'ubundi kugera kuri aya matariki y'uyu munsi. Bibera mu murenge wa Nyanza, akagari ka Higiro, umudugudu wa Ruvugizo. Amakuru avuga ko uyu mugabo ukekwa yabaye kandi no mu mujyi wa Kigali, akagari ka Karambo, umudugudu wa Senangwa. Umuyobozi w'akarere ka Gisagara Rutabingonga Jerome yabwiye Umuseke ko uyu muryango wari usanzwe ubana mu makimbirane aterwa n'ubusinzi, ariko ukekwa ari gushakishwa ngo ashyikirizwe ubutabera. Yagize ati babanaga mu makimbirane, babagiriye inama kenshi, ariko ikibazo cyari ubusinzi buri ku mpande zombi. Birangira mwishe kubera ko hari nijoro yahise acika, ariko aka kanya arimo arashakishwa kandi turizera ko azaboneka akazashyikirizwa ubutabera. Meya avuga ko kubera ko bagiye mu kabari umugabo agataha kare, umugore agataha nyuma, bikekwa ko yaba ari yo ntandaro y'ayo makimbirane. Meya Rutabingoga yasabye ko niba abantu batagize ibyo bumvikanaho bakwiye gutandukana hakiri kare aho kuvutsa undi ubuzima. Ni ibintu bitangiye kugenda bifata indi ntera, aho amakimbirane yo mu muryango ari kugenda afata umurego bitewe n'imyitwarire ya bamwe mu bo bashakanye. Ariko mu by'ukuri inama bagirwa bose ni imwe. Nimba hari ibyo mutumvikanyeho mu rugo rwanyu, ni byiza yuko mwatandukana mbere yuko umwe ahemukira undi. Iyi ni 7K TV, twebwe icyo tubagezaho ni amakuru. Reba aho munsi ukore subscribe, ubundi tujye tubana buri munsi.